Itangiriro igice cya 19. Ibyaha by'Abanyasodoma. Ba bamarayika babiri bagera i Sodoma nimugoroba, ubwo Loti yari yicaye aho binjirira mu mujyi. Loti ababonye arahaguruka ajya kubasanganira, yikubita hasi imbere yabo yubamye. Arababwira ati: "Ba nyakubahwa, nimuze iwanjye mbacumbikire. Mushobora koga ibirenge mukaruhuka, maze ejo mu gitondo mugakomeza urugendo." Baramuhakanira bati: "Oya, turirarira hanze." Ariko Loti akomeje kubinginga barabyemera, bajyana iwe mu nzu. Abatekeshereza ibyo kurya, abokeshereza n'imigati idasembuye, barafungura. Batararyama, abagabo bo mu mujyi, abasore n'abasaza, mbese abagabo bose b'i Sodoma baraza bagota inzu. Nuko bahamagara Loti baramubaza bati: "Abagabo baje iwawe iri joro bari hehe? Basohore tubasambanye." Loti asohoka bagana, afungira urugi inyuma. Arababwira ati: "Bagenzi banjye, ntimukore iryo shyano, ahubwo mureke mbazanire abakobwa banjye babiri b'amasugi, mubagenze uko mushaka. Ariko abo bagabo mubihorere kuko ari abashyitsi banjye." Baramusubiza bati: "Have tubise wa munyamahanga we, ni wowe utubwiriza ibyo tugomba gukora iwacu? Basohore tutarakugirira nabi kurusha uko twayibagirira." Nuko bahutaza Loti, begera urugi ngo barumene. Ariko abagabo babiri basingira Loti, bamusubiza mu nzu, barakinga. Nuko batera ubuhumyi ba bantu bose bari bagose inzu, ari abasore ari n'abasaza, ntibashobora kubona umuryango. Loti ava muri Sodoma. Ba bagabo babiri babaza Loti bati: "Mbese hari abandi bantu ufite ino, abahungu cyangwa abakobwa cyangwa abakwe cyangwa se abandi mufitanye isano? Niba bahari ubakure muri uyu mujyi, kuko tugiye kuwurimbura. Abanyasodoma baregwa ubutitsa, none Uhoraho yatwohereje kurimbura uyu mujyi." Loti niko gusohoka, abwira abari bagiye kurongora abakobwa be ati: "Nimuhaguruke muhunge, kuko Uhoraho agiye kurimbura uyu mujyi." Ariko bo babigira ibikino. Umuseke ukebye, ba bamarayika batota Loti bati: "Nimuhaguruke bwangu, wowe n'umugore wawe n'abakobwa bawe babiri muri kumwe, nimuhunge mutarimburanwa n'uyu mujyi." Loti azaririye, baramukurura we n'umugore we n'abakobwa be babiri, babajyana hanze y'umujyi, kuko Uhoraho yari yagiriye Loti impuhwe. Bamaze kubakura mu mujyi, umwe mu bamarayika ategeka Loti ati: "Hunga udapfa, nturebe inyuma kandi ntugire aho uhagarara mu kibaya cyose, hungira ku misozi utarimbuka." Ariko Loti aramubwira ati: "Ko bidashoboka se nyakubahwa? Dore jyewe umugaragu wawe wanyitayeho, ungirira neza cyane kandi unkiza kurimbuka, ariko ndatinya ko ntabasha kugera ku misozi icyago kitaransinda mu nzira. Dore uriya mujyi mutoya uri hafi ku buryo nabasha kuwuhungiramo. Uwihorere kuko ari muto cyane, maze mpungireyo ndokoke." Aramusubiza ati: "Nongeye kukwemerera ibyo usabye, uriya mujyi ndawihorera. Ngaho ihute uhungireyo, kuko ntacyo nshobora gukora utaragerayo." Uwo mujyi wahimbwe Sowari kubera ko Loti yavuze ko ari muto. Loti yagezeyo izuba rirashe. Sodoma na Gomora birimbuka. Nuko Uhoraho agusha kuri Sodoma na Gomora amazuku n'umuriro bivuye mu ijuru, atsemba iyo mijyi n'abayituyemo bose n'ikibaya cyose n'ibimera byaho byose. Umugore wa Loti arebye inyuma ahinduka inkingi y'umunyu. Muri icyo gitondo Aburahamu yasubiye aho yavuganiraga n'Uhoraho, yerekeza amaso i Sodoma n'i Gomora no ku kibaya hose, abona hacucumuka umwotsi mwinshi cyane. Igihe Imana yarimburaga imijyi Loti yari atuyemo, yatumye arokoka ibigiriye Aburahamu. Loti n'abakobwa be. Loti yatinye kuguma i Sowari, azamukana n'abakobwa be babiri bajya mu misozi, bibera mu buvumo. Umukobwa we w'imfura abwira murumuna we ati: "Dore data atangiye gusaza, kandi mu gihugu cyose nta mugabo uhari ngo turyamane. Reka tumuhe divayi asinde, maze turyamane tumucikure." Nuko iryo joro batereka se divayi arasinda. Umukuru aryamana nawe, ariko se ntiyamenya uko byagenze kubera gusinda. Bukeye umukuru abwira murumuna we ati: "Naraye ndyamanye na data, none iri joro twongere tumuhe divayi, maze nawe uryamane nawe, bityo tumucikure." Iryo joro barongera batereka se divayi arasinda. Umuto nawe bararyamana, nabwo se ntiyamenya uko byagenze kubera gusinda. Uko niko Loti yateye abakobwa be bombi nde. Umukuru abyara umuhungu, amwita Mowabu, niwe sekuruza w'Abamowabu bakiriho kugeza n'ubu. Umuto nawe abyara umuhungu, amwita Benami, niwe sekuruza w'Abamoni, nabo bakiriho kugeza n'ubu. Nyuma yo gusomera hamwe igitabo cy'Intangiriro igice cya 19, subiza ibibazo bikurikira. Ni ikihe cyaha cyari ku isonga mu byaha by'Abanyasodomu? Ikibazo cya kabiri, ubutumwa Loti yahawe ngo aburire abaturage mu ijoro riheruka ry'i Sodomu babwakiriye bate? Ikibazo cya gatatu, itegeko Loti yahawe ahunze ni irihe? Ikibazo cya kane, kuki muka Loti yahindutse inkingi y'umunyu? Ikibazo cya gatanu, amahano yabaye kuri Loti n'abakobwa be ni ayahe? Ikibazo cya gatandatu ari nacyo cya nyuma, Abamoni n'Abamowabu baturutse he? Imana ikugire neza, kandi nkurarikiye gukomeza kubana natwe muri iyi gahunda naho ubutaha.